mbasuhuze cyane mwese mukunda Hot 250 TV yacu yizewe. Abakanze kuri subscribe mwarakoze cyane, hanyuma nawe ugiye kuyikora kubera iyi video urebye wenda bwa mbere, nagushimiye cyane. Iyi ni channel yitwa Hot 250 TV yacu yizewe, yashyizweho kugira ngo twige guteka, twige ibijyanye n'ubuzima, twirinde indwara zitandukanye, hanyuma rero tumenye na byinshi bitandukanye. Niba rero utarakanda kuri subscribe yikandaho kugira ngo izindi video zitazagucika, kandi nawe n'ubwa mbere uje unyarukire no ku zindi video nyinshi cyane twateguye kugira ngo banze wihugure. Nguhaye ikaze rero mu ifunguro rya none cyangwa se mu gikoni cya none. Tugiye kurebera hamwe uburyo wateka tutwite udukaroni. Udukaroni duto, uburyo wadutegura tukaryoha twuzuye intungamubiri. Mbahaye ikaze rero, nitwa Isabelle Dusengimana, ntucikwe. Turatangira dukata ibikoresho birimo igitunguru gitukura, genda ukata duto. Igitunguru tumaze kugikata turagishyira ku isahane. Turangiza dukate na karoti, turagenda dukatamo duto duto. Maze kuzikata nazo turadushyira ku isahane. Dukate na poivro, nazo tumaze kuzikata turazishyira ku isahane. Turakurikizaho no gukata inyanya. Nazo tugenda tuzikata ku buryo tuba ari duto duto. Yego, inyanya nazo tumaze kuzikata. Dufite inyanya, dufite poivro, dufite karoti, igitunguru, ndetse dufite n'amagi. Hanyuma tukagira na twa dukaroni. Turabibona ukuntu tuba tumeze nk'uko nguko. Isafuriya imaze kumuka dushyiramo amavuta make yo guteka, tugategereza ko ya mavuta ashya. Amavuta yamaze gushya dushyiramo igitunguru, tugashyiramo karoti, tugashyiramo na za poivro, tukavanga ayo mabara. Aha ushyiramo n'umunyu, ugakomeza ukavanga kugeza igihe bya birungo bihiriye.
Yego, ibonye bimeze gutya dushyiramo za nyanya. Ubundi tukavanga tugategereza ko za nyanya nazo ziza gushya. Iyi nyanya rero zimaze gushya, urabona ko zahiye, turashyiramo bya birungo bizana n'utu dukaroni, akaba ari agafu. Kubera ko ari udukaroni tubiri n'uturungo ni tubiri, tuvange. Yego, ubundi dushyiremo amazi n'ibikombe bibiri, dutegereze y'amazi abanze ashye, pfundikira. Yego, bimaze rero kubira, nk'uko mubibona ko bya birungo byacu biri kubira. Yego, turakurikizaho gushyiramo twa dukaroni. Hanyuma tuvange na bya birungo. Dupfundikire, dutegereze iminota 3. Yego, tugaruka kureba rero ifunguro ryacu ni ikigaragaza ko ryahiye. Tugiye rero gukurikizaho gushyiramo ya magi, turayakubita tuyashyiremo. Yego, iyo tumaze kuyashyiramo rero turavanga na ya makaroni kugeza ya magi yivanze na twa dukaroni. Ku meza rero twamaze kwarura ka dukaroni, ubona ko ari ifunguro rwose imeze neza cyane. Ni karibu ku meza. Nabonye rero ko ifunguro ryacu ryahiye ryatunganye, rimeze neza. Karibu. Ni ifunguro ryiza cyane, n'umwana wari mutegurira kandi akaryoherwa. Mwabonye rero ku buryo wabitegura, nawe utabitegure uzambira uko bimeze. Ndagushimiye, nitwa Isabelle Dusengimana, tuzasubire mu kiganiro cy'ubutaha. Bon appétit.